Dore inzenya zisekeje. Archippus yakunze umukobwa, hacamo igihe kirekire amukunda, ariko ntiyamubwira ko amukunda. Nuko mu ijoro rimwe agira umwete wo kuba yamwandikira ko amukunda. Nuko yandika avuga ngo: "Ndagukunda kandi ndashaka kugutereta." Ubwo yabyanditse saa 5 z'ijoro. Mu masegonda make yumva telefone irasonye. Ubwo ni SMS bari bohereje. Noneho aravuga ati: "Ndayisoma mu gitondo." Yanga kuyisoma, iyi ntego yo kuyisoma mu gitondo. Nuko araryama hafi kubura ibitotsi. Nuko mu gitondo akangutse, arabanza arabyuka, araborosa, aroga. Nuko arangije kwitunganya neza, asubira mu buriri. Nuko n'ibyishimo byinshi afata telefone ye agiye gusoma SMS. Nuko atangira gusoma SMS ngo: "Mukiriya mwiza, nta mafaranga mufitemo ahagije yo kunoza iki gikorwa." Nuko umunsi umwe umusore ahura na chérie we afite telefone nziza. Nuko chérie we aramubaza ati: "Ese chérie, noneho iyi telefone wayikuye hehe, ko waguze telefone nziza?" Nuko umuhungu nawe aramusubiza ati: "Iyi telefone nayikuye mu masiganwa." Nuko umukobwa ati: "Wow." Ati: "Amasiganwa yahese?" Nuko umusore ati: "Nayikuye mu masiganwa yo kwiruka." Nuko umukobwa biramunezeza cyane. Arangije yongera kumubaza ati: "None se ubwo mwirukaga muri abantu bangahe?" Nuko umusore nawe ati: "Twari batatu." Umukobwa ati: "Ubwo yari wowe na bande?" Nuko umusore nawe ati: "Yari njyewe na polisi wanyirukansaga hamwe n'uwo nari natwaye telefone." Mwarimu yarimo yigisha abanyeshuri. Nuko arangije ababaza icyo bazaba, ahera ku murongo ababaza icyo bazaba. Nuko abaza umukobwa ati: "Urumva uzaba iki?" Nuko umukobwa nawe ati: "Ndumva nzaba billionaire." Ati: "Ndashaka kuzaba billionaire." Nuko abaza n'undi muhungu ati: "Urumva uzaba iki?" Nuko umuhungu nawe arasubiza ati: "Nzaba umugabo w'uyu mukobwa."